Iminsi ibaye 29 Rwanda rutangije ingamba zinyuranye zigamije kurwanya ikwirakwira ry'icyorezo cya coronavirus aho abaturage basabwaga kuguma mu rugo guhagarika ibikorwa bimwe na bimwe byahuzaga abantu benshi harimo no kuhagarika ingendo zitari ngombwa bigamije kurwanya ikwirakwiza ry'icyorezo cya coronavirus Kuri ubu bamwe mu baturage bategereje inamatsiko menshi ku myanzuro izava mu nama y'abaminisitiri ivuga ku wazaza h'u Rwanda muri iki gihe u Rwanda ruhanganye no kurandura icyorezo cya COVID-19 iterwa na coronavirus yugarije isi n'u Rwanda muri rusange mbere na mbere ndamanza gushimira abayobozi b'igihugu cyacu bafashe ingamba zo gukumira kino cyorezo hakiri kare mu by'ukuri rero uyu munsi nk'uko tubibona nk'uko tubitegereje dutegereje yuko baza gufungura bakemerera ibikorwa bimwe na bimwe kuba byafungura abantu bamwe na bamwe bagasubira mu mirimo ya buri munsi ubwo navuga nk'imirimo y'ingenzi ku buzima bwa muntu mu buryo bugize bwo korohereza abaturage bakaba bakomeza ubuzima bari babayemo gihe cyo numva wenda ibikorwa byafungurwa byibanze babanza gufungurira nk'inganda wenda zikora ibiryo zikora ibintu bifitiye akamaro umuturage ku buzima bwa buri munsi inganda zikora ibiryo bayongereye bangore leta nayo ireba byagira abantu akamaro cyane ko iyo yita ku baturage kuko n'ubuzima bwabo uko buhagaze yongerewe rero twabyihanganira cya mbere ni ukuguma mu rugo kuko twakora gahunda yemeza kuguma mu rugo n'ubundi ntabwo twabyihanganira dushingiye ku cyizere nyakubahwa perezida wa repubulika yaduhaye ko ibikorwa bimwe na bimwe bishobora gufungurwa mu by'ukuri byaba ari iby'agaciro gakomeye biramutse ibyo bikorwa bimwe na bimwe bifunguwe ariko hakurikizwa ingamba guverinoma yashyizeho zo kwirinda coronavirus binyuze mu gukaraba mu kwambara udupfukamunwa nubwo ntako nambaye ariko mu kanya ndakagura ikindi binyuze ndetse no mu kutikorakoranaho mu by'ukuri ziriya ngamba zose leta yashyizeho nihagira ibikorwa bimwe na bimwe bifungurwa cyangwa se bifungurwa ku mugaragaro bizafasha abaturage mu kuva mu bukene bari bafite ndetse no kubona akazi n'imirimo kugira ngo bakomeze kwiteza imbere kandi batibagiwe no gukaraba intoki batibagiwe na za gahunda zose leta yashyizeho mu by'ukuri iyo tugendeye ku bukungu bw'igihugu ko bushingiye ku nganda bushingiye ku buhinzi cyane ko ubuhinzi bwo butigeze bunafungwa ariko jyewe mbona nk'ingamba cyangwa se nk'ibikorwa bya mbere byakwihutirwa gufungurwa ni izo nganda zigatanga akazi ku baturage nabwo bakubahiriza za ngamba zo kwirinda ikindi ibindi bikorwa numva byakwihutirwa gufungurwa ni ibikorwa bijyanye n'ubucuruzi ubucuruzi tubona ko nabwo bufatiye runini igihugu ubwo nabwo bifunguwe byaba ari intambwe nziza itewe kandi yakwishimirwa na buri wese bakomeza bavuga ko igahunda yaguma mu rugo mu gihe yaba irangiye ko byaba ari inkuru nziza ariko ngo amashuri n'utubari bikaba byo biri mu byaba bikomeje gufunga mu gihe iki cyorezo kitaracika hirindwa gushyira ubuzima bwa muntu mu byago Jyewe icyifuzo cyanjye ni uko bagumyiza bakabikorana ubushishozi nk'uko n'ubundi babikoze kuko n'ubundi bashobora kuvuga bati turafunguye n'ubundi wenda abantu bahise basubira ku mashuri abana gutyo noneho ya coronavirus cya cyorezo kikiyongera kigahita kiyongera mu baturage numva babikorana ubushishozi nk'uko n'ubundi babikoze bagikumiye hakiri kare Jyewe uko mbibona ntago bahita bafungura ibintu byose ngende nko kuvuga ngo umuntu wenda ngo arongera yicare kuri moto agende gutya akore yicare mu modoka ajye nko mu ntara nge numva batahita babifungura nibi byo tubari natwo numva atari ibintu byo bigize bitubari utubyiniro numva nabyo ari ibintu batareta bafungura bemerera abantu muri rusange iyi myanzuro turayiteguye kuko nubundi ni muri bwa bumwe muri bwa bufatanye abanyarwanda bakomeje kugaragaza uburyo bwo kwirinda coronavirus
iyi myanzuro iramutse yongerewe nubundi abanyarwanda biteguye gukomeza kuguma mu rugo ndetse kugeza igihe ububwirinzi cyangwa se iki gihe iki cyorezo kizarangirira ikindi baramutse babigabanije nabyo byaba ari inkuru nziza ku banyarwanda kuko hari bamwe ibikorwa byabo byafunzwe byakongera bigafungurwa ariko hakajijwe zangamba zo kwirinda coronavirus mu kiganiro mukuru w'igihugu yagiranye n'abanyamakuru yavuze ko kubera ingamba zo kuguma mu rugo inganda n'imibereho y'abaturage byahungabanye ariko hategerejwe bizava mu bushakashatsi burimo gukorwa ku bantu barimo gupimwa coronavirus hirya no hino mu gihugu mbere y'icyemezo cya nyuma ku itariki ya 30 Mata ariko icyemezo kizafatwa kigomba kuba kidahungabanye intambwe imaze guterwa mu gukumira icyorezo mu Rwanda Janvier Kamanzi Semigabo, PTN TV, mu mujyi wa Kigali.